Murakoze nitwa Crema umukozi wa INEZA Online TV. Ni mu rwego rero twagiye kubarebera inzu zigurishwa nkuko bisanzwe turi mu karere ka Rwamagana, umurenge n'ifumbwe, kagari Nyagasambu mu mudugudu wa Reberaho turi haruguru y'isoko gatoya neza rya Nyagasambu. Twagiye kureba inzu zigurishwa, rero tugiye kureba mu nzu isa nkayo twakwita kadasitere, inzu zishimishije ziri muri uwo mudugudu. Ni inzu rero igaragara neza rwose, ifite amasuku, ni inzu yubatse irangiye, ikaba isaba miliyoni 16 ngo filimu zisa nkaho zifatwamo. Nubwo rero twageze muri uwo mudugudu, aho turi bugende mubibona ku mafoto, turimo tugenda tuhasatira, ni ahantu hanini n'imiturire ubona, kandi nyabagendwa, hafi y'ibikorwa remezo, hafi nk'uko gatoya kuri kaburimbo, nk'uko nabwiye ni ku isoko rya Nyagasambu neza haruguru gatoya. Inzu twayigezeho rero murayibona, ni inzu ikoze yuzuye, ifite amasuku. Ntabwo igiciro gihambaye ugereranije n'izindi mugenda mubona kuri cano yacu. Ni inzu isaba ni amafaranga make cyane, miliyoni 16 ugereranije n'uburyo ikoze. Kubera ni ngari, ifite ibyumba bitanu na salo, sala manje na toilette dushe ebyiri mu imbere, ndetse na toilette inyuma na dushe na n'izindi annex. Iri mu busitani bugeze kuri 180 meter square. Urumva ko ni ahantu hafatika cyane, ku buryo ushobora kuba wakwaguriramo n'ahandi n'ibindi bikorwa ibyo washaka kongeramo muri ubwo busitani, kuko hose ntabwo ariko ihakwiriye. Inzu rero twayigezeho, ubu tuvugana rwose turi tuyiro kabisa, ubu turi ku irembo, aho mugenda muyibona neza, iri mu buso bugari, ni inzu ubona ikeye kandi ikoze. Parafo yayo ni langete, ni parafo nziza cyane, hasi pavoma ni sipeso bakoresheje ubona ko ifite amasuku. Rero uko mugenda mudukurikirana nk'abasanzwe bajya kuri rubuga rwacu, mwajya mukora like kugira ngo mukomeze kuduha ibitekerezo byanyu, komenti zanyu ziba zikenewe cyane. Abakidukurikirana bwa mbere mujye muhita mukora subscribe, gutyo mujye mubona namwe mubona ibyiza tugenda tubagezaho, cyane cyane nk'aya mazu aba agurishwa, ibibanza se ndetse n'izikodeshwa. Murakomeza rero muyibona, turacyabereka inyuma hayo. Inzu ubona rwose ifatika, ni inzu kandi ifite igiciro gitoya ugereranije n'izindi ziba ziri muri miliyoni 20 hejuru, ariko iyo irasaba miliyoni 16 yonyine. Irakoze, nta kintu na kimwe ibura, byose birakoze kabisa, yaba amarangi, amaparafo, ibintu byose parafo na pavoma, ahantu hose urabona ko irakoze. Nuba uyibuze wajyamo nta kindi kintu ukore wikozeho na gitoya, kuko iruzuye. Iri mu nzu rero twasanze zifatikamo, niyo mpamvu twavuze ngo reka tuyibagezeho murebe uburyo yaba iteye. Twongere tubibutse ko abadukurikirana bwa mbere, twitwa INEZA Online TV, mutubona kuri YouTube, aho muzajya musanga ibikorwa tugenda dukora, yaba ari amafilimu shooting, ari izi zose mwenda dushyiraho n'ibibanza, hari n'izikodeshwa, zose mwa mugenda muzibona, ku buryo igihe cyose mwadukenera mwatubaza. Hari izindi ziba ziboneka n'ahandi mu yindi midugudu se cyangwa mu tugari, aho ngaho muri kumva aho tuba turi gukorera, ariko cyane cyane izi ngizi tuba twazibanzeho, kuko akenshi tubona arizo abadukurikira bakunda kutubaza cyane. Iyo ibikoze nta kindi kintu uri buyikoreho na gitoya, ndetse kuza uhita winjiramo. Turacyatembera no mu busani bwayo, mugenda mubibona muri bwa busani twaza tubabwira. Ubusitani ubona bwihuse, kimwe turagenda tugana ku gikari cyayo, igikari cyayo na cyo muragenda mubibona ko ari ahantu harimo n'amanetse, muragenda mubibona ku mafoto. Zarose nazo zikoze neza, ni dushe na tuwarete y'inyuma n'indi miryango ibiri ari gukodeshwa. Urumva ko bayo ni inzu nziza twavuga ya bizinesi, kuko ushobora kuyigura ukaba washyiramo n'abapangayi muri za anexe zayo. Twongere tubibutse ko mushaka kudukurikirana cyangwa uduhamagara mwayishimye, cyangwa se hari ubundi buryo mushaka kugira ngo muvugane natwe, tukaba tubona kuri nimero
izi zikurikira: 0 7 5 4 9 9 9. Ngiremba subiriremo: 0 7 5 4 7 9 9. Aha ni umushaka kuduhamagara, bashaka kutuhamagara kuri telefone yatusaba kuri iyi nimero tubahaye. Ushaka n'ubundi busobanuro, iyo nimero wahamagara, bityo ukabasha kuvugana n'uwabasobanurira. Ubundi komenti zanyu ziba zikenewe mu gihe mwagiye mugakora yarangiye nk'abasanzwe mubikurikira, ndetse n'abadukurikira bwa mbere mwagiye mukora subscribe kugira ngo mujye mubasha kubona ibyiza tugenda kubagezaho. Mujye twibutse yuko twitwa Ineza Online TV, ugenda utubona kuri YouTube, ubwo dukorera ubugena muhita mubona ibyo twabashyiriyeho n'ibibanza n'izaba izigurishwa n'izikodeshwa. Turacyakomeza tubereka fasade egisipuriyeri yayo igiye iteye, ariko tugenda tunayisatira neza uburyo ubibona yose. Ni inzu rwose ubona yifatika, irafite n'igisenge rwose ubona kiriya gisenge kigezweho cy'amabati akomeye, kandi iri ahantu hafi ibikorwa remezo kuko kwa muganga ni hafi aho bugufiya, hari n'iryo soko rya Nyagasambu ni hafi aho, hakurya hari ibigo by'amashuri ntabwo ari kure cyane, GS Nyagasambu akaba ari n'ikigo cya prive bita New Vision School, nacyo kiri aho ngaho hafi ya kaburimbo. Ubwo turagiye rero tuyisatira tugana imbere kugira ngo tubereke uburyo n'imbere ikoze, haba mu byumba byose cyangwa muri salo. Komeza muyibona neza uturinde tugezemo imbere, abona salama yayo ariho tugenda dusanga amasaro yayo. Turi muri salo hayo, tugenda tubereka no mu byumba inzu nziza yongera tugenda muyibona. Inzu ubona zigezweho kandi zikomeye. Hano ni muri salo, turacyari hano muri salo bose, tukagenda tubereka uburyo inzu iteye. Tubibutsa ko abadukurikira turi twitwaye neza Online TV yo ku YouTube, bitongwa ututubona aho usanga ibikorwa byacu tuba dukora tubagezaho, harimo uburyo bwo kugenda no tubereka izo zimurisha. Aha turinjira mu byumba, murabona inzugi zo mu byumba, inzugi zigaragara neza. Ni ibyumba bitanu na salo na saramaje, akabamo dushe n'imbere ebyiri, naho bateganyije gushyira tuwarete nayo ahita ijya muko n'amazi ari bugufi aho ngaho ku irembo. Turi mu byumba byayo, uko mugenda mubikurikira mubibona nabyo byifatika kandi bigari. Inzu rero idahenze ku buryo igiciro cyayo kuko igiciro gitangaje, uwashaka rero yaza kwiyakira kuko iyi nzu ubona nayo iri mu zishimishije muri karitsiye. Uko mugenda mubibona murabona ko ari byose ntakiri icyo wanenga. Inzu irakoze rwose, mu byumba urabona ko harimo amarangi irakoze, nta kintu na kimwe wayikoraho uretse kuza yinjiramo. Tubibutsa ko inzu igiciro cyayo ni miliyoni 16. Washaka ubundi busobanuro waduhamagara kuri ya nimero twabahaye: 0 7 8 5 4 9 9.
turongere tubibutse nimero 078 52 74 9 8 9. Si yonyine mubona ku rubuga hari inzu nyinshi zinyuranye zigeze muri mirongo. Iyo wakenera yose watubwira ukoresheje uyu murongo tubahaye, harimo n'iyi ngiyi turimo tubereka.